Mpamagare Eric, ndeba ko nta yakoze haruguru. Alo Eric we, ibintu byakomeye, ndebera ukuntu muri iyo minsi imeze nabi, ndebera ukuntu bangirira ubu nshakira akazi. Akazi se ubakawe ntabwo wakabura ariko kubita ibipfunsi mo inkingi ugerageza unshakira akazi. Aha ubwo niba nako nta kundi nanjye narimo nirira nakumbati hano ku muhanda, nakubiswe pe ku rwego rwo hejuru, nta kundi. Aha ndabigenza niko ababyeyi baragwira bakubwira umwanya w'icanga urimo uragunzura imyumbati nk'ifuku, wibwira ko abandi turi burya mu nzu wajya ukareka ubugari. Azi ko abana barabakira bumva amagambo urimo kumbwira warwana nta firi mu nzu ngewe kereka amagambo nk'ayo ngayo. Niba mushaka kujya mwubaka abantu baso mujye muyivuga neza. Ubwo se mvuze nabi? Kuba mvuze ko inzara igiye kumera nabi abantu mvuze nabi? Ko nshinye se ko mu nzu harimo ifura turayirisha iki? Uburisha amazi cyangwa bya bisusa birara munsi y'urugo. Isusa nta munyu uhari, nta mavuta ahari, nta bitunguru bihari, nta nyanya, uricaye nawe ngo uri umugabo mu rugo, izina riri ku bugabo gusa. Nawe mugabo se ngayo. Kera utogose amazi ushyiremo ifu uze dukozemo. Genda wikimyo kandi reka mubwire usiga wafunga umutwe bakimeze gusa, ariko sharika mubwize ukuri nawe wandebera ku gitugu wawe wawe ubageri ikore byo mubwiye byibyiwe cyane by'iki gihe byisiga byarigize ukuntu byarigaritse uzambona ariko baba we uriya mwana ni bamurenganya kuzajya Imana akazi karabuze pe. None bikiranye bagize umuntu nyamba nkabona akazi. Hari umuntu ugiye. Alo, uraho neza? Yego. Hey! Hey! 200. Hey! How? 10,000. Tuba tuyohereza aho ngaho kuri MTN. Kuri iyi nomero. Kuri iyi nomero. Kanyarukira hepfo ku budget. Aya. Ndongeye ndakize none. Baba we. Amafaranga 200,000 byose. Nakazambwe nanze 10,000 muri babwira umwagent ayohereza. Amafaranga ni menshi. Ya. Yongeye nakize ndakurahiye. Baba we 200,000 byose. Amamagaro mwagent. Alo. Nyeza amafaranga kuri iyo nomero ya message maze kukohereza. Ndakurangiza ibi ku 10,000 ndakurangizaho 5. Ibintu byagiye mu buryo cyane. Ahubwo bigire vuba vuba. Ngo ntabwo njya nishyura. Kandi nkubwiye ko ndibwakongezaho 5 z'amafaranga mfite. Nta makuru ufite wowe. Keve! Keve we! Gihera Kevin, Kevin mwana wanjye, Kevin, komera komera mayane wase kumbona warakaye. Ntarakara se, wari wabona umuntu ufata ubugari akabukoza mu mazi? Oho, ni amakuru ufite. Amafaranga ni digidigi ndayafite. Amafaranga ari he? Umva natsindiye amafaranga gahiye. None umva nkubwire, ubu none ugiye kuzana amavuta, umunyu, umuceri n'inyama sha. Kwa Zuzu. Watsindiye cyane sha. Kevin mwana wanjye rero, ubu ugiye kujya kuri butike ya Zuzu, uzaneyo amavuta n'umuceri. Noneho amavuta ijerekani. Noneho uhita unyarukira no kwa Mushabi. Kwa Mushabi. Aguha akanyama. Akanyama. Turisha ubugari. Ya ni wowe papa wanjye. Ubundi nta nubwo uri n'ifuku. Noneho ugenda kwa Murokore bakora n'akashira karyoshye unzanire. Amafaranga ndayafite. Umbaze. Niwe papa nta nubwo uri n'ifuku. No, reka ko nawe wishyamba akantu nk'ako ngako. Ko ngo ifuku. Papa ni sawa. Aha. Amaze tasepo. Umva ahubwo gira gutya. Noneho ibi ngibyo we bihambureho neza, ugende ubitondekemo hariya neza ku murongo. Rwose urakoze. Ngiye ko mbene kamana. Wewe bizane bishyiremo hano neza gutya. Wewe bihagaritse nyine bizamuka. Yakoya mahano. Nje kwa. Mbas. Ya. Nje kwa. Kabana binyo sinari kinyabupfura mukira. Habe na mwaramutse. Kinyabupfura gihuye no guhaha madame. Niba uje guhaha se nta nubwo wasuhuza aho usanze ngo bagukorere serivisi waje ushaka. Yampaye nka data twataraye. Ngiye nenje guhaha wintinza kugira vuba na kareka buri kwira rwose cyangwa ngiye kwitekera ibyo naje guhaha. Umibyo naje guhaha neza ako se ubundi Suzariye ufite amagambo menshi. Uje guhaha cyangwa uje guterana amagambo nanjye? Tubwire ibyo ushaka uzane n'amafaranga tubwire ibyo ukeneye. Amafaranga y'iki se kandi? Papa yavuganye na Zuzu. Ntabwo zana Zuzu amisa nshaka ngiye. Njye mama amafaranga y'ibyo ushaka kandi unabimbwire vuba kuko nanjye mfite byinshi ngomba gukora aha ngaha. Butike ni yawe? Ndakureba. Bwira Zuzu ze ibyo papa yamubwiye. Boss, uyu muntu mwavuganye? Uyu mwana twavuganye se twavuganye. Ibyo twavuganyeho twabyumvikanye ntacyo nimwumvikanye. Umva nkubeshye rero uwo ngo uri aho ngaho urasamye uri mwarushoye butike si yawe. Kadogabanya umuntu umbwira ibyo ushaka mbiguhe ugende. Abona igihe wahereye. Karashaka iki? Umubanye umuceri. Umuceri bwoko cyane tugira imiceri myinshi. Muhenze amafaranga ngahari. Wese bagutumye wangaye. Muhenze mu rugo amafaranga arahari. N'amavuta. Muhenze. Bagutumye wangaye. Umufuka. Kavuge vuba. Umufuka. Umufuka w'umuceri. Ingize. Umufuka w'umuceri. Kavuge vuba. Amavuta jerekani y'amavuta. Bose ndabaransetsa ubundi ubu ko karabakopi ibi bintu yumva ko muzishyura mbwira. Jerekani y'amavuta. Nta kindi se kutavugishwa. N'ikarito ya sauce tomate. Nibyo ngibyo. Umuceri, amavuta n'ikarito ya sesi. Uri mu biki se ibyo ngibyo byo babigutumye? Mwese ntabwo ndajya kabomboreka papa arabishyura arengeje amafaranga. Ibyo nabyo biri mu byo bagutumye. Nyine ariko nese ko papa n'ubundi ari bubyishyure nta nakajyata. Urarya tungahe? Kameze rwose nagendaho. Kame kose inzara njyaho gake gake. Ariko inzara ufite ishobora kuba ari niyo mu magufwa si gusa. Mpatubiri mba ndya kumva ngiye kureba umunyonzi akandi agatwara ngatse. Mfata neza reka ubundi ko muzi ko umukiriya ari umwami. Nkambona wagize babigize ibintu by'ama kuba nagusubije nicyo kibazo. Fata. Kambe ndeba umunyonzi kumva azatwara bino bintu. Naho ubundi papa arabishyura nawe. Mbasha. Mubwire yubahirize amasezerano twagiranye. Papa? Kandi ntazatinda. Oya papa ntabwo yatenguha abantu. Ntazatinda. Tutazamirana nabi. Ntabwo yatinda. Kandi umunyonzi. Murebe nta kibazo. Boss, niba udakamye ikimasa sinzi, uriya mugabo yizeye ko azakwishyura. Uriya mu busanzwe ni inyangamugayo. Ahubwo kereka nabikora ubu ngubu, ahubwo mu busanzwe abishyura nta kibazo. Uzambwira nanjye ko turi kumwe. Reka twizere ko azishyura. Nanjye ndumva nangiye kwizera. Azishyura nta kibazo. Meze bite se? Ni byiza. Bite byawe? Ni wowe Kazungu? Cyane. Ni wowe so yari yakuntumye. Utazi umuhungu wa Kazungu ko w'imfura. So yari yakuntumye ushaka dogo. Igira nyine. Uje wirukanka. Ibiro bitandatu. Ibiro bitandatu. Ko yambwiye bitanu ra? Oya. Cyo ni ikindi kimwe na cyara kikwishyura. Icyo ni icyawe ariko uracyishyura. Icyo ni icyawe. Oya, sinumva nakubeshye. Kugira amanyanga ashaka dogo. Oya, ni byo twavuze. Yakubwiye ko ari burenze hose. Yakubwiye ko ari burenze. Najya afata rundaho gusa yo gupfuka akadogo. Ntabyo wigira y'abana. None se kushyira udakuye amagufi iwacu turimo. Wakwitonze kumva ibyo ngo. Dukora ariko neza nyine amarozi gusa. Kuko kwishyura arengejeho. Ceceka we. Izawe zabonetse. Oya shyiraho n'agaragasinda bugoyi gusa mu rugo rwa tutari ibiro bitanu. Reka shyiraho n'agaragasinda. Cya gatandatu uracyishyura. Niba ugikeneye. Oya. Ahubwo kati we. Ubundi abigenza none umuntu yabaye umutubuzi. Oya. Izo ni network. Ndetse kuri MTN ko batabeshya. Amafaranga nayo nta muntu yarwaniye. Wayatsinde aho kanza n'ibyaye tubitamba. Aha. Byari biba amaraso. Abundi se sinizeye neza kuri amaturo mutubuzi ga. Abana niryamye ahangaha. Nero n'ubundi neza ko mba mfite amafaranga njyewe nde banyishinga. Agakwisi waraye pfa ayirirwa asasa njyewe. Wowe se bite? Uhagaze n'uvuge. Magazi. Nyuma y'amafaranga nakoherereje none urimo kungira umusazi. Erega nje singugira umusazi. Ahubwo nje nakubwiye amafaranga yaguha mu kanya. Yewe agiyeho n'inyungu yayo. Nukumva. Ufite ikihe kibazo? Amafaranga 10,000 ni menshi. Ese 10,000 ni menshi gute? Kandi uzi ko ndi bwaguha n'inyungu yayo. Ni menshi rwose. Ihangane. Uko bigenze. Ngaho. Ese uyu kandi noneho ko atewe ubwo bimeze bite? Mujye muza munasuhuza. Mpaye nkawe. Turaguteye. Utanera se inyungu namenye ikimugenza uragenzwa n'iki? Ngo ntabwo uramenya ikingenza. Wibagiwe se ibintu wafashe kwa Zuzu? Cyangwa wari uzi ko ari imfashanyo? Jyewe ubanza unyishyura yanjye. Ubanza unyishyura yanjye. Nawe akurimo ideni. Ideni gusa se 10,000. Nibe nawe yarabarika. Icyakubwira. Umuceri, amavuta, sesitomate ni warora. Ahubwo ndumva mugabo ari umutekamo. Cyamaye. Ariko none birangira ngo ni film. Namwe mwaje kwishyuza uno mugabo. Wese aho uragenzwa n'iki? Mumbwire mwaje kwishyuza. Wowe uragenzwa n'iki? Uyu mugabo nje kumwishyuza inyama zanjye yariye. Njyewe inyama zanjye yariye ndazimukuraho niba n'amafaranga atayafite. Ariko rero ntigira ikibazo. Njyewe n'ubundi ndabishyura. Kuko cya kibazo cya network. Wowe bishyira mu bikorwa hanyuma ibindi birangire. Reka nze rwose bishyire mu bikorwa. Naho ubundi se reka muhamagare. Reka n'ubundi n'ubutamuzankupa. Aha. Iro twishyure rwose. Cyo mwigize sha. Oya muhumure. Umunsi urayama sha. Muhumure. N'ejo muzankopa kuko amafaranga arahari. Ntari. Urayama sha, urayama ibyo wigize sha. Aho muri aho muri. Umunsi urayama. Ko burawasanga yafite we. Ngaho. Nizo network se zabuze? Cyane rwose. Ahubwo reka nkomeze ngongere muvugishe. Ndabizi iracamo. Ese uwo umuntu kwizeza ibitangaza ukajya kwikopesha ibintu utarabona amafaranga. Oya ho mura. Umura biraza gucamo rwose. Naye nkawe. Nawe ubundi se ahubwo mwe muraho samwe. Mwe muraho. Oya twari turaho uko ubishaka rwose. Cyo ngaho none. Sinababwiye. Uyu mugabo ni umutekamutwe pe. Nge nabinzane uranyishyura amafaranga yanjye. None se uratwishyura cyangwa? Ndabeshye ko nuko yayikuyeho. Nibyo koko. Uyu mugabo nagabeshye. Phone yayikuyeho. Nagubeshye pe. Gusa tumye natwe tugukuraho uruhu. Ye? Cyane rwose. Mana we.